Iyo bantu banjye, mbere y'uko dukomeza dutangira filime yacu, ndagira ngo ubanze utuze Naje. wumve kano kantu, urebe ukuntu ngiye gutuma ubona amafaranga. Naje. Ndagukijije karabaye. Naje gusanga rero abantu benshi buriya iyo bigeze ku kintu cy'amafaranga bihererana amakuru kugira ngo bayarye bonyine. Niyo mpamvu nahisemo ngiye kumenera ibanga. Ni ukuvuga ngo kuva iyi mikino ya Euro yatangira, urabona iracyanakomeje, abantu bose bari kubetinga banyuze kuri kampani yitwa Wina, cyane ko ari nayo iri gutanga ibikubo byiza buriya kurusha izindi kampani. Iyi kampani ya Wina, abantu bose bari kubetinga bayinyuzeho bari kubasha guhabwa amahirwe yo kuba watsindira telefone za smartphone, televiziyo za smart, ndetse igihembo nyamukuru ni miliyoni cash bahita baguha ukigendera. Ikindi kandi, ku mikino itatu turi gutanga jackpot y'uko utsindira 500,000 byawe buri munsi. Iyandikisha uyu munsi rero unyuze ku rubuga rwacu www.wina.rw, ukoreshe promo code y'izina ryanjye Rocky, urahita uhabwa bonus y'amafaranga 500 yo gutangira ubetinga, aba ariyo uheraho. Mbega yo tuyita ngo nayikaze. Wibuke gukoresha iyo promo code. Ikindi, wanasura ahantu hose Wina ikorera, ukabasha kuba wakwikorera ipari tukirira ibiceri. Ikintu cy'amafaranga bihererana amakuru. Isi batangiye kuvuga ati bagiye gufata uriya mujyi ku buryo ari ahantu buri muntu atakagombye kujya yinjira, kubera ni umujyi wa Detroit umaze kuba umujyi uteye ubwoba cyane. Ni umujyi abantu bose bakomeje ngo gupfa, abicana, abanyweramo ibiyobyabwenge, abajura. Bari kuvuga turiya bundi ni umujyi utagomba kubona. Ni babyita ngo iki? Bino muri kubona nanone ni bariyeri zigomba kuzenguruka iyi Brick Mansions, ku buryo nta muntu ugomba kwinjira cyangwa se ngo asohoke, ku buryo bagomba kuba babikurikirana. Umujyi kubera urugomo rwinshi witwa agace bita ngo ni Brick Mansions, bahashyize abashinzwe umutekano, bahubakira urukuta rwa metero zigera muri 40, ku buryo ibyinjira n'ibisohoka muri uwo mujyi bigomba kuba ari ibintu bikurikiranwa na leta, ndetse uwo mujyi bawutandukanye n'akandi gace kose cyangwa se n'undi mujyi wose. Mbega ni ahantu ho kutagendwa, bahashyize mu kato, ibyaha byabo babyigumanire muri uwo mujyi.